izina yanjye nitwa Jose Niyonsaba nkaba ndi umwe mu bateni kamba rya Nyampinga w'u Rwanda nambaye nimero 13 uhagarariye intara intara y'amajyepfo niho mu rugo oya ni mu mujyi mu rugo ego awa mu mujyi nanjye kwaza ubuzima bwa hoteli nkuko nabibajije n'abandi wabwakiriye gute ni byiza bimeze neza n'ubuzima bwiza urabumenyere bimwe nayo bisanzwe ari byagutunze oya nta byagutunze nta bintu bimwe byakugoye inkweto ndende twazimenyereye ariko zabanje kukugora ya birakugora nko kuzambara umunsi wose atari usanzwe bikora ako ugenda ubimenyera ama esikariye nayo byose ni bisanzwe ni bisanzwe uri muri Miss Rwanda 2019 nyamara ushobora no kwegukana ikamba sepapuro umwe mu bari hakanira mu bari hatanira kwita hanyuma uramutse ugiyegukana umushinga we n'ubuhe washyira mu ngiro nakoze umushinga mfite ni uwo kugabanya impfu z'ababyeyi bapfa babyara cyangwa se batwite wakora ute uko nawukora ni ukwegera abo babyeyi ababyeyi batwite nkabaganiriza nkumva ikibazo bafite cyaba kibatera kuba bapfa babyara cyangwa se batwite nyine imbogamizi bahura nazo babona zishobora kuzabaviramo icyo kibazo bazimbwira nkagerageza uko nabafasha nkabagira inama ko bagomba kuzajya bajya kwa muganga kwisuzumisha ndetse bwaba ari n'ubundi bufasha bakeneye nkaba nabafasha iri ni irushanwa riri kuvugwa cyane wowe uri umunyamujyi ufite internet ureba social media wumva ibinyamakuru bitandukanye uranasoma iyo irushanwa rivugwa gutya ntabwo bigutera puresha nk'umwana w'umukobwa uririmo oya nta puresha nta puresha kuko iyo uzi icyo ushaka ufokasinga ku byawe iby'abandi ugasanga ubyirengagiza ukabishyira ku ruhande hanyuma muri abakobwa 20 bahataniye iri kamba kandi nyamara ni irimwe uramutse udatsinze bwo wabyakira bwo njya ntatsinze nabyakira neza kuko ni competition uba wizeye ko ushobora gutsinda kimwe n'uko iryo kamba utaribona so nabyakira neza nkakomeza gukora ibyo niyemeje gukora urakoze cyane nakoze nawe.